Turabasuje cyane, reka twongere tubifurize igitondo cyiza nkuko bisanzwe shuti bakunzi ba Eugene Official aho mutwumva mwerereye igitondo cyiza rwose, igitondo cy'umugisha kuri mwe mutwumva amasaha mu gitondo, igicamusi cyiza kuri mwe wese mutwumva amasaha ya nyuma ya saa sita, umugoroba mwiza kandi rwose kuri mwe mutwumva amasaha y'umugoroba, biraza guterwa naho mutwumva muherereye nuko ingengabihe yaho ihagaze. Twe hano iwacu mu Rwanda rero turi ku munsi wo kuwa gatanu, turi tariki ebyiri z'ukwezi kwa munane umwaka wa 2024, turi mu gitondo turagarutse rero kugira ngo twiganirire tubagezeho amakuru agezweho, akaba rero ari amakuru y'ukomeje kugenda bibera hano muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, tukaba kandi turi buze guca no mu bindi bihugu bijye bitandukanye hano muri East Africa, hose rero tukaza kugenda tureba ibiri kubera muri utwo turere ku bijyanye na politike ndetse na diplomasi. Muri studio rero murabibona ntago ni genyine, ndi na Sina Makosa, waramutse neza Sina Makosa? Ake neza. Meze neza. Meze neza cyane. Tubwire niki uzaniye abakunzi ba Eugene Official muri iki gitondo? Turahera muri Goma, rwose ubwicanyi bwamaze gufata indi ntera, rwose ibintu ntago bimeze neza cyane. Turaza kumva n'abaturage baho none ibintu bari kuvuga. Turasimbukira aho bita muri Masisi. Masisi noneho iki gitondo ibintu byutse byafashe indi ntera. Turasimbukira aho bita Sake, muri iki gitondo hari umusirikare umaze kwapfereretse. Uwo musirikare ni uwuhe? Icyamwishe ni ikihe? Turaza kubimenya. Turasimbukira aho bita Minova. Minova naho rwose ngo ibintu ntago bimeze neza. Imyiteguro ku ruhande rwa M23 ngo irarimbanyije. Ese imyiteguro ni iyihe? Noneho ubu ngubu bari hehe? Duheruka batubwira ngo bari hejuru za Kiruku. Ubu ngubu noneho ngiye kuza kubabwira aho bari muri iki gitondo. Turisimbukira za Bukavu, na za Bukavu naho ntago byifashe neza, ibintu naho bikomeje kugenda biri kuzamba. Noneho kabaye kabaye, abazarendo nabo bafashe ikindi cyemezo kiremereye. Iki cyemezo abazarendo bafashe ni ikihe? Ndaza kubibabwira, yewe ni niba ngombwa n'amajwi ndayabahereza. Urumva ko ibintu fayita n'umuriro. Yes, Sina Makosa rero nanjye ntago ndi buze rwose kubima ibyo nabategure kuko mbafitiye amakuru menshi cyane. Turaza gusimbukira n'ubundi muri Angola, birumvikana ni Rwanda, tuze kubabwira ko rwose ibintu byamaze gufata indi ntera. Turaza gusimbukira muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, hanyuma rero mu by'ukuri iki gihugu kikaba cyamaze gushimira igihugu cy'u Rwanda ndetse n'igihugu cya Repubulika na Demokarasi ya Kongo mu by'ukuri ku myanzuro bafashe, cyangwa se ku kuba baricaye bagashakira hamwe ibimaze igihe kitari gito rwose, igihe kiri gukabakaba hafi imyaka ibiri, iri gukabakaba muri eshatu mu myaka itatu purito mu by'ukuri batumvikana. Rero mu by'ukuri bavuze bati kuba mwaricaye mukaganira n'intera nziza mwateye Leta Zunze Ubumwe za Amerika zikaba zashimiye ibi bihugu byombi. Turaza gusimbukira muri Rucuro, ahamaze icyumweru ahamaze iminsi irindwi imirwano imeze nabi. Iyi mirwano rero ikaba iri kurwanwa n'aba FDLR ba Rudi Urunana. Iyi mirwano rwose ikomeye cyane, ngo ikaba ari imirwano yateguwe na FDLR, Mai Mai n'indi mitwe, bakaba ngo bafite gahunda yo kwirukana M23 mpaka bayigejeje hano muri za Kiwanja. Imirwano rero uduce iri kuberamo ndaza kutubabwira byose nuko bihagaze, ndaza kubibagezaho. Tukiri muri ibyo bice ndaza kubabwira ko hari hashize imyaka igera ku icumi Kazarama adakandagira hano muri za Tongo, dore ko ari naho avuka. Ejo rero byari birori, ibintu byari bihagaze bite byose ndaza kubibagezaho gatanu kuri kagenzi kako uburyo ki uyu mugabo yakiriwe. Ndaza gusimbukira kandi rwose mu by'ukuri ndaza guca no kubirimo kuvuga mu muryango witwa Sadeke. Uyu muryango ukaba wamaze kuvuga ko nibadakora bagomba gukora inama, nyuma yuko ibihugu bimwe na bimwe biri kuvuga ko amafaranga gisekedi bayamazemo burango Kongo ngo yafashe amafaranga menshi muri Sadeke, ku buryo uyu muryango abanyamuryango bavuze ati tugomba kwicara mu gaho tukaduha imibare y'amafaranga yakoreshejwe n'uko yakoreshejwe, tukareba ayo mumaze gushora muri iyi ntambara iri kubera muri Burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ni byinshi cyane turaza kugenda dusesengura dukora hirya no hino tureba uko bihagaze. Ariyo mpamvu tugiye kubanza kugeza kuba dukurikiye update, hanyuma Sina Makosa tukaza mu makuru arambuye
ubwo birumvikana update ni mu bigendanye n'imirwano update tuba update gatubagezeho nyine ibintu byo hirya no hino uko bihagaze niko bimeze ngayo nguko rero nuko ibintu bimeze ubwo rero abantu mwese mutwumva mutarakanda subscribe ku kiganiro ku aha mu biganiro cyangwa se mu makuru yacu kuri iki kiganiro wakanda kuri subscribe wamara gukanda kuri subscribe ubundi noneho ukagira ute kadudukurikira ugakanda like ndetse nashi ugasangiza abandi inkuru ubundi tukazajya twibanira gatanu kuri kagenzi kako nuko ibintu bihagaze sina makosa ubundi noneho nawe wamanuka ukabutanga update hanyuma nanjye nkikoza hano mu gikari gato nkazana ka ekuteri ngata mu gutwi kuko ndabona drone yanjye hari ijwi inyoherereje nkaryumva nkaza kureba ko rikubiyemo amakuru nayo nkaza kuyatanga. Yes, turahera ahangaha mu mugi wa Goma. Mu mugi wa Goma rwose ntabwo ibintu byoroshye naka na gatoya. Ninyuma ko iri joro ryakeye abantu bagera muri bane, abantu bagera muri bane ndetse bari mu bice bigiye bitandukanye bamaze kwitaba Imana. Harimo abagore babiri ndetse n'umugabo ndetse n'umusore w'imyaka 30. Hariho abapfiriye ahangaha ku Seserka. Hariho abapfiriye ahangaza KGD rwose hariho abagiye bapfira mu bice bigiye bitandukanye none kugeza amaginga y'abaturage bari kuvuga ati simwe kagira Imana mwe ibingibi noneho ni ibiki nuvuga ngo muri iri joro rwose ahari azandosho ibintu ntago byari bimeze neza naka na gatoya abaturage bakaba bavuga ati rero ibintu noneho bigeze turabona tumaze kurambirwa ati guverineri w'intara ya Kivu y'Amajyaruguru uwo bita Nkuba umugabo rwose bita Peter Chirimani Nkuba bakaba bavuga yuko yakagombye kugira icyo akora ku ruhande rw'abazarendo dore yuko ngo rwose aramutse ababwiye yuko bahagarika kurwana cyangwa se kurasa ibintu bishobora kurangira. Reka twumve uyu mumama wari uri aha ngaha muri Goma Fighter uko yari kubivuga rwose ugerageze ushyire mu iryo jwi twumve ukuntu ari kuvuga ku bijyanye n'ubutegetsi buri hano muri Goma icyo buri gutekereza kuri abaturage bari komeza kugenda bari gupfira muri iyi Goma dore yuko rwose nta mirwano irimo ariko abaturage bo bakomeje kugenda bapfa ari benshi iri joro ryose rwo rusengo bikaba byaraye ari ibindi bindi abaturage bakaba bavuga ngo ntago byoroshye niryo ryo haraguru muramasiye ni kushangana tu mu byukuri twebwe noneho nukumirwa barisha kufa nini banaenda wapi bakuwa nimba bakuru noneho baragiye he nimba barabaye iki nini sinzi mu babaye iki ju tunayo apuvare nyi bako nayo kuko tuzi ko ubutegetsi bafite nibi barapasha fanya niwe bakagombye kugira icyo bakora guverinera akasema aseme nisisikie tena masasi uu guverineri avuramo tuavuze ngo sinchaka masasi yo kuvugira muri Goma byahagara ariko abantu bari gupfa uko bishakiye mu by'ukuri abantu bari gusiga abana ababyeyi bari gupfa bagasiga abana bakiri batoya bana mukiye njye bako nenda tafutisha abagore nabari kujya gushaka imibereho vraiment baturumiye sana by'ukuri batubabarire cyane antuka nibiye gushangaza na nibiye kuleta uzuri mu by'ukuri biratangaje kandi bizanye akababaro cyuya nini vile ya Goma iko hivi bana kubera iki umujyi wa Goma ubayeho muri ubu buryo turagufa kunini turagufa ko turi kuzira iki ese njye twagombanisha iki none se nitwe turi kurwanya igihugu Eske population jiko na gombanisha inchi. None se abaturage ne bari kurwana igihugu. Ni masasi ziko zinahuwa abantu benye abanatia. Ku buryo amasasi ari kugenda yica abantu badafite urubanza. Kuki bari kubica? Abantu bako na kufa bako na fanya nini? Aba bantu bari gupfa bari kuzira iki? Bakoze iki mu byukuri? Ibona abantu hivi tukiolela. Kugeza igihe leta irica abantu gutyo uko bishakiye. Urova fighter? Ati leta irahari cyangwa ntayo. Uyu ni umuturage uri kubivuga leta irahari cyangwa ntayo ese guverineri ariko fighter bura Peter aramutse avuze ngo guhera uyu munsi nta masasu nshaka muri Goma yavuga yavuga hehe se bafashe bamwe bari kuyateza bakagira ute bakabahana iri joro wa muco wo kudahana iri joro hari kuseserka haguye abantu babiri haguye abantu babiri kuseserka kaje de haguye undi muntu
epfo zamugunga hasi urenze sese kujya ku Cheval hapfuye undi ijoro rimwe aba mama babiri umusore umwe w'imyaka 30 ndetse n'umugabo ibintu bimaze gufata indi ntera ibaze nimba uyu mujyu rugupfira nk'abantu gutya nta ntambara ikuberamo nyamara fayi rimwe na rimwe ku ruhande rwa 23 nshobora kubumva nibi 23 abantu muri go mubari gupfira mu itari yinjiramo ibaze ngo niramuka yinjiyemo hazapfiramo banganiki nibibazo iki nacyo tukibazeho ngo niramuka ko hari gupfiramo abantu ihe igoma muri goma 23 itaragaba urugamba kuri igoma itaragaba higitero bakaba ari kubarasa uko bishakiye kandi nta n'urugamba ruhari ntabwo 23 yabiri kwi yabisa nka ari kwigengesera kugira ngo itingira muri igoma noneho bakica abarenza abo bari kwica iki nacyo twakibazaho ya nubundi niyo mpamvu wabonye 23 yaheze muri zinkengero z'uyu mugi wa goma ikabora ubwakwinjira muri uyu mugi wa goma kuko yarabigerageje gato cyane icyabayeho nuko FARDC yayinjiye muri bano badeplasa muri za mugunga hariya za zaburengo naye hose itangira uribuka itera ibisasu mu nkambe kubera ko 23 yari yagerageje gushaka kwinjira muri uyu mugi wa goma impamvu rero mu byukuri 23 nayo itinjira muri uyu mugi wa goma nuko izi neza ko iramutse yinjiye muri uyu mugi wa goma abaturage nabo barenganiramo FARDC yabarasa kugira ngo yabica kugira ngo bazavuge ngo ni 23 yabikoze donc FARDC nabaza rero bakora masakere muri uyu mugi wa goma bikitirwa 23 no nubundi amaherezo ariyo mpamvu bagenda banadepa imirambo imirambo y'abapfira ku rugamba barayidepa bakayidepa ahantu kugira ngo nabyo bazahete bagira gute bahatungira gatoki Human Rights Watch ngo mugere hariya murebe uko ibintu bihagaze bwo nyina turi no kwanzura kuri iyi ngingo fighter bikomeje gushyira abaturage mu kangaratete guko kiravu bantu turi gusesengura gushaka gutanga update niko bimeze ariko biragaragara ko rwose muri igoma abaturage bayirimo bataguwe neza naka na gatoya dore ko bari kugenda bamagana leta Kinshasa ndetse n'abasirikare barinze uyu mugi wa goma sina makosa rero navuze nti dufite byinshi amakuru ni menshi cyane ariko twayahere muri update ariko ndagira ngo ngeze kuba dukurikiye update ariko mbahe n'inkuru ishoboka cyangwa se yangezeho bigendanye ubu tuvugana amakuru arimo arangiraho arimo arangaragariza ko cyangwa se niyo drone warubonye ndimo ndakira amajwi hano imirwano muri iki gitondo iramukiye ahantu bitango ni nyabanira ahanyabanira ni muri rucuro niho haramuke imirwano iyi mirwano ni impamvu mvuze ngo nyigarukeho ni imirwano kuko iyi drone yanjye imbwiye ko iri buze kumpa ibijyanye na operation mu masaha ya nyuma ya saa sita iri kubikurikirana mu mukanya kari buze kuza ubwo twe turabagezeho nyuma ya saa sita amakuru impamvu nyagarutse ngahita mvuga nti kanyajyaniranye n'inkuru mfite nuko iyi mirwano sina makosa ngira ngo turi mu bantu babwiye abantu hariya ibintu ukuntu bihagaze tubabwira ukuntu FDLR yagiye yirunda hariya bakikusanya harabagiye bava muri za masisi yongiyo za Nyange yongiyo za Mpati bose baraza bikusanyiriza hangaha papa sirero ngo bafite ngo niyo kwirukankana M23 bakayigeza za Kiwanja ni imirwano iri kwibanda ahantu bita muri za Binza ikabera ahantu bita za Kinyandonyi ahangaha ngo hari aba FDLR bagera hafi muri 600 hakaba harimo aba mayimayi hakaba harimo ngo iyitwa ngo ni rikwanza reka mbivuge ndi no kubisoma urumva amakuru twamenye nuko mu gace ka Binza hamaze kwikusanyiriza abarwanyi ba Rudi urunana bayobowe n'uwitwa ngo ni Colonel Jango na FPP abandi barwanyi ni ubwo hariyo nabitwa ngo ni FPP iyobowe na General Dani ndetse na Wazarendo bayobowe n'uwitwa ngo ni General Kadima urumva n'indi mitwe izwi ku mazina ya Legends ngo ni abajene nyine ni Gene de Defense Jeunesse abamayimayi bo kwa Joteme urumva my bo kwa Rukundo Jeteme ndamuzi rwose
Aba bose bikusanyiriza haje hara muri rucuro ngo bafite gahunda imwe yo kwirukana M20. Je teme yageze hariya. Je teme abaga harazantuza. Hariya munsi azanyanzare. Hariya rero sina makosa handu kihitwa kiwanja mpafite imbone mpafite drone. Mfite drone hariya muri za kiwanja yaje mukanya gato twoze tuganira irambwira ni nayo yanyandikiye I message uko nandi cyangwa se inkuru ndimo ndatanga urumva yambwiye ko bene abo barwanyi bose ba FDR bashize hamwe ngo bagera muri 600 urumva kandi wibuke ko sina makosa ubushize twabwiye abantu ko abarwanyi benshi bavuye muri rucuro bajya hehe hano muri ibi bice ba makasike bagiye yo mu bijyanye n'intambara tubabwira muri amisi urugamba rwigeze ruhabera rukomeye cyane ndetse habaye imirwano ikomeye cyane ariko ngo aba bagabo bakaba ari baraje kugira ngo areke kubakura FBM 23 muri biriya bice kukura bizi biriya bice FDR ikunda kwihingiramo ibigori n'ibiki byose ifitemo burango n'abagore babo nimwe baba muri biriya bice donc ibikorwa byabo byose nimwe bikorerwa rero niyo mpamvu FDR harango iri kurwana umuhenerezo ngo bagerageje gusubiza inyuma umutwa M23 ariko byaranze yarananiranye ngo aba barwanyi ngo bamaze iminsi basunikana na M23 ntibigeze bakozwa iby'agahenge kasabwe na Leta Zunze Ubumwe za Amerika iminsi 7 bayimaze rwose ari mbiri rumva iyi mirwano ngo iri kubera ahantu bita ngo ahitwa Ngwenda by'umwihariko ngo bari iyi mirwano imaze iminsi iri kuba ngo yabere mu duce twitwa Ngwenda Kinyandonyi urumva yaba rwose nabe yitonze ntabwo ndi bumufate ngo nahitwa Bonde gusa abarwanyi ba M23 babashije kwihagararaho ntabwo irihuro ry'izi nyeshamba riragira ikintu na kimwe rikora hanyuma rose n'amakosa umutaramu wanje urumva ko ni umuntu umenyereye hariya abafite n'abarwanyi baganiramo hariya umva ikintu yambwiye ngo ibyo uyu murwanyi ubarizwa muri Mayi Mayi wamaze guhunga urugamba kigira hehe uyu yamaze kwigira hehe igoma urumva umwe marwanyi bo mu mutwe wa Mayi Mayi iri muri iyo mirwano yabwiye uyu muvandimwe ko bafite intego yo gusubiza M23 ikiwanja ikava mu bice bya Binza n'ahandi uyu murwanyi kandi yavuze ko bafite ibirwanisho bigezweho uyu murwanyi wavuye muri Mayi Mayi agahungira igoma yavuze ko ngo bafite gahunda iyi mirwano ba FDR ndetse n'iramitwe yose iri hariya ngo bafite gahunda yo gukura M23 muri biriya bice bakayegeza ikiwanja ngo kandi ngo bafite ibikoresho bigezweho birimo imbunda n'amasasu bisigaye bicishwa mu kiyaga cya Lake Edward bikagera kuri bo nta ngorane urumva hano ibikoresho biva aho binyura aka gace rero bitabona Binza gaherereye muri teritwari ya Rucuro gurupoma ya Binza muri Kivu ya Majyaruguru akunze kuba indiri y'imitwe yitwaje intwaro urumva akunze kuba rwose indiri y'imitwe yitwaje intwaro urumva ko naho ni uruhuri rw'imitwe yitwaje intwaro mwe byo bicukumva harimo Mayi Mayi Wazarendo FDRR ndetse na bita abadejene harya urumva ko bose nyine bikubiye hariya kugira ngo barwanye M23 ubwo rero ikiriho ikigezweho ni iki nuko iyi mirwano uko byaba kose nibyo nari ndimo ndababwira sina makosa urumva ko no muri iki gitondo urugamba rubyutse basakiranye ivumbi rimo riratumuka kama mbayambaye urumva ko rero ntago byoroshye yes ubwo rero sina makosa navuga ko ibintu ntabwo byoroshye ku rundi ruhande ariko
nanone cishama ka update kamwe ubone no mpitenza duhita tugira gute duhita dukomeza twerekera no mu yandi makuru ubwo urumva ko tugiye guhita twerekeza nubundi i Rwanda tugiye guhita twerekeza i Rwanda turebe akagahenge ngo bimeze bite yes turahera muri Masisi naho imirwano muri iki gitondo ngo yakamejeje rwose muri iki gitondo ngo rubyutse rwambikanye mwabira bica ahantu bitazatambi ni nyuma yuko M23 yari yaramaze gusiga iyitambi nkaho iri hagati yari iri hagati dore ko zagahira M23 iriyo ukazamuka hejuru agahira aho bita mu bigogwe bariyo ndetse no mu bindi bice bigiye bikikije ahangaha muri tambi yewe dore uramutse ufashe nahangaha bita muri Kowete M23 iriyo yewe ukamanuka hasi ukugera ku ruzini ahantu haba uruzini murahazi haba gikawa M23 igenda ihakorera za patrouille ubu rero ahangaha muri aka gace bita tambi kari karasigaye fata nka kari hagati ariko kakaba kari kari mu cyo wito wa zarendo benshi cyane dore kari ahantu hari insina nyinshi M23 rongo yahateye yari turutse ahangaha hejuru aho bita za Butare barakumanukira bafata bita za hano muri iki gikuyu cyo muri Kowete bava Kowete bamanuka ahangaha muri tambi ni nyuma yuko ngo bahatwitse ama defense agera kuri abiri defense zigera kuri ebyiri harimo ni defense yari yegereye aho bita mu kivete M23 rongo muri iki gitondo ibintu bikaba byafashe indi sura ahangaha za kivete M23 ngikaba yahageze ikahasanga ibirindiro iyo ngo hari n'akandi ka defense kari karaho ngaho hafi y'umuhanda ngo niko kabagamwo umukuru wabita Mapua nako bamaze kugatwika bivuze iki bivuze ko ngo muri iki gitondo rwose ibintu hariya ari umuriro umurira ariko mwaziransira rwose ngo ari kugenda babiruka nkaho dore ko M23 dore kano kantu yarisa nkaho yagasize hagati kuko uramutse ufashe gahira ukamanuka na za Buhimba itamba isigaye ibisigaye inyuma yaho ibisigaye inyuma yaho ubwo rero nayo bikaba byasabye yuko ngo nayo bayikuramo kugira ngo nibura bagendere umujyo umwe ubu defense bugera kuri bubiri rero mwari muri ibi bice bukaba bwamaze gutwikwa na M23 ese barakomerezaho cyangwa se baratwika izi defense ni barangiza bisubirire inyuma ubwo turakomeza kubitegereza ariko ngo yari imirwano ikomeye cyane dore ko harashwemo n'abazarendo bagera muri batatu ndetse abagera kuri babiri bagafatwa matekwa yes sina makosa rwose urabona ko urumva ko ibintu harabyo bikomeje kuba bibi cyane ibintu bikomeje kuba bibi cyane iyi ntambara sinzi ngo biraza kugenda bite ariyo mpamvu ndimo ndabona ibihugu igihugu cy'u Rwanda ndetse na RDC bagize batya rwose baravuga bati agahenge kagombe kabeho tu kagombe kabeho nubwo M23 yo itari kubikozwa itarimo iragenda ibikozwa reka nze iki kintu tukigarukeho urumva iki kintu tukigarukeho sina makosa ngira ngo amakuru tuzaniye abantu kubadukurikiye muri iki gitondo nuko u Rwanda ndetse na Congo bo nubwo M23 itari kubikozwa bamaze kwemeza ko ngo hagomba kubaho agahenge kuva ku itariki enye z'uku kwezi ubwo haravuga ngo hasigaye iminsi ibiri kuko uyu munsi turi itariki ebyiri ngo nayo ku cyumweru ngo bahagomba kubaho agahenge bagahagarika imirwano ku mpande zombi ku ruhande rw'ingabo za Congo ndetse no ku ruhande rwa M23 ibi rero bikaba mu by'ukuri biri mu byo baganiye cyangwa se mu byemejwe hano i Rwanda ho ahari hari kubera ibiganiro byabaye ku munsi w'ejo byari bigukube gukorwa n'intumwa zo ku gihugu cy'u Rwanda ndetse no ku gihugu cya Congo hakaba hari harimo ndetse na Perezida Joro Renko w'iki gihugu cya Angola ari nacyo gihugu bakoreragamo ibi biganiro bakaba baremeje ko ngo hagomba kuba gahenge guhera kuri tariki enye z'uku kwezi kwa munani 2024 aka gahengero sina makosa karinjiramo ndagira ngo mbwire abadukurikiye ko aka gahenge karaza kwinjiramo karaza kwinjira mbese
nuwa ngo aka Amerika karavamo akanga kakashizwe n'u Rwanda ndetse n'igihugu cha Congo gahita kinjiramo ngira ngo tware tubasomeye iretere y'ukuntu eyo 23 ivuga iti ako gahenge twe nta nubwo dukeneye kubyumva nta nibyo dukeneye kubona bitewe nuko ako gahenge ntabwo tuzi ibyako ibyako ntabwo twigeze dutumirirwa muri yo nama urumva ikintu cyaje kuntangaza rusi namakosa na nubwo ngo kikaba kiri kuntera urujijo aka gahenge bavuze igihe kari butangirira igihe kazatangirira ariko ntabwo bavuze iki ntabwo azavuze igihe bavuze igihe kazarangirira nibura Amerika yo Amerika yazaga kavuga iti agahenge karatangira naka ibyumweru bibiri sibyo ariko abo ntabwo bigeze bashira ubwo kazarangira ni ikikoreka k'ibintu biri nk'ubujyanje ikindi kintu kirimo kiragenda kintangaza nukuntu aba bagabo ubundi bari basanzwe bihugu byari bisanzwe bitavugana bidacana uwaka kuko kuva ngo muri 2022 umwuka mubi watangiye kugaragara cyangwa se watangiye kugenda ututumba ku bihugu byombi nibwo amakimbirane yatangiye kwa gushamirana ariko none ukuntu muri imisi ari kugenda baganira bagenda bahura baganira kuko bivuga ko ngo ibi biganiro byo ngo bizongera bibe muri uku kwezi nanone tukirimo ngo bazongera bahure ibintu nje burabyansizemo akantu twita urujijo bashyize zose selfie ntabwo yigeze ishyige bivuga wena guzamara igihe kingana iki ari nabyo burabiri no kugora M23 ariko mwabonye ko Mvetura yavuze ati twewe ntabwo yose selfie tuzayijyamo ati kuko iyo tuyigiyemo baradufatiranya bakabonera urwaho rwo kwitegura bakatanya no kutugabo ibitero bakica n'inzira karengane utanagiye kure nge ndi kubaza u Rwanda rufitanye ihe mikoranire na Mvetura kurya babasaba ngo muhagarare mureke ku Rwanda hane sanaje byanyobeye cyane nge ndi kwibaza danyobeye Mvetura ari sinamakosa hari amasezerano bagiranye n'u Rwanda ngo nimujya mutubwira ngo duhagarare tuzaduhagara ariko sinamakosa hari ikintu nge ndimo ndibaza hari ikintu ndimo ndibaza buriya kubera iki u Rwanda rwatangiye gukorana cyane kuki rwatangiye gukorana cyane na Congo ubona bataba nyine babaye in touch gutya batangiye kwa nkagatiga kubiranyije gakega bari gufatanya iki se none surabona bataganiriye ibiganiro ejo bundi sibyo ari byabereye hariya mu gihugu cya Tanzania reka mbigisobanure ubwa mbere bari baganiriye Zanzibar sibyo uyu munsi bari bari hehe bari bari i Rwanda sibyo ndetse banavuze ko bazongera bakaganira no muri uku kwezi nabwo bazongera baganire si ibiganiro bitatu bibe mu gihe gito mu makuru twamaze kwakira uwitwa Fachi Beto umwanyi wawe ararembye ndamuhamagara ndi kumuha pole ararembye niyo pole menya barayimusomera ntabwo yabasha kuyita ba telefone barabimubwira ari kwita abagabo bo muri Congo ntabwo baba barabonye bakava bati umugabo ugiye kutumaraho inshuti ugasanga rwose aravuze bati ntabwo turamurwaza neza ngakire bagaca bugere bwanyuma se bakajya kugikorera ibyabo none se ko ubona ukurwara arutse akiza sakagaruka yabajyaye sisekede ntabwo ndi kubona yakize nkurikije ibyo ndimo ndabona ugiye kumubika kiri muzima oya ntabwo mubitse ariko ngari habi Ariga kugera kure siko gupfa. Yewe. Fayi. Bakubyeho kugera kure ariko gupfa. Wayatangiye kuvuga ngo byarangiye. Ngicyo cyatse kuvuga. Icyo cyatse kuvuga kugeza amagingo aya. Nuko birabiganiro byahuje u Rwanda na Congo. Sibyo byari bikenewe cyari gikenewe ni ibiganiro bihuza Congo na M23. Ubwo rero reka nkubwize ukuri urajya guhuza u Rwanda na Congo M23 mwabyanga mwabyemera u Rwanda na Congo ariko se bemeje agahenge impamvu nge mbona ko u Rwanda rushobora M23 ishobora kwemera kagahenge reka nkubwire uretse kuvuga ngo reka nge nkubwire impamvu mbona ishuru bishoboka nubwo basohoye letter bakavuga ko batari bubyemere sinamako wibuke ko burya umuntu burya ugomba kubahiriza umuntu niba nawe akuba umuntu yakuba nawe buryo uramwuba
yakubaha nawe uramwuba eh hari igihe na kimwe urajya kubatsa gato cyane buretse gato wari wajya kubona ukabona yo his excellence Paul Kagame buri gihe agiye nko muri discours zigeze zitandukanye mu nama n'abanyamakuru bakamubaza ku bintu bijyanye na EU 23 wari wumva EU 23 nibura yivuga nabi ntavuga ati n'abakongomani bari kurwanira kwishyira ukwishyira bakizana akavuga ati bimaze igihe kirekire ariko ngo ikibazo bagikemuye nabi bagikemura nabi kigahura gikura akavuga ko mu byukuri ari abanyagihugu kandi bagomba kuzabugirana kuko babo nabo uko babaho none abayivuze nabi ntabwo bayivuze nabi none se urumva none se bo niba mu byukuri bavuze ngo washyize agahenge 23 itakumvishe nibura ngo bavuge bati urumva nkwereka impamvu ya 23 igomba kukumva oya hari abagiye kwibindikiranya banza wumve nyine impamvu ya 23 nubwo yabihakanye igomba kubikora nta nibyo rakoraye banza wumve nyine nuba ngo iyo ifite kwemera ikajya muri aka gahenge noneho fari de senaho bafatanyije gushira aka gahenge bagatangira bakagaba ibitero sibyo kwa kundi basanzwe babikora ariko safaye reka manze tsesengura ibintu udatuma ntakara tatuma hari bigenda bitaruka rero ngo aka gahenge RDC yashigashize ari kumwe n'u Rwanda bivuze ngo EU 23 bitewe nuko u Rwanda ntabwo rujya rubavuga nabi ifite ubushobozi cyangwa se ishaka yakwemera aka gahenge hanyuma noneho kuko muri aka gahenge niko gakubiye abakwango bagiye guhiga FDLR igategereza ikareba ko FDLR koko ari buze kuyihiga ikindi gishobora gutuma EU 23 aka gahenge ikemera nuko ari agahenge kishireho n'ibihugu bibiri ntabwo ari kagahenge twumva ngo na Amerika yagashyizeho n'u Rwanda na Congo noneho rero Congo iramutse itubahirije akagahenge tukumva ngo abazarendo bateye EU 23 kandi tuzi neza ko aba bazarendo bafurwana ku ruhande rwa guverinema niyo ibaha ibikoresho niyo igirite icyo gihe mu by'ukuri ntakubeshe byagaragara ko ibyo abagabo babiri bafashe igihe bakicara abagabo batatu ubwo ndavuga u Rwanda nabo ndetse na Angola bikabamaza iminsi itatu batabuze ikindi cyo gukora bikagaragara yuko babitesheje agaciro u Rwanda narwo rwavuga ruti ubwo Congo rwose yasuzugwa ibyo twakoze ntabwo ahubwo ikoze gahunda yo gutangira gukuramo aba FDLR none igize icyo yigire mu bijyanye no kugaba ibitero kandi twe twashyize agahenge icyo gihe u Rwanda EU 23 ikabayeretse u Rwanda ko mu by'ukuri buri gihe ari abantu bagira gute barengana ariko sefa ako niko ibyo nibyo nje mbona EU 23 ishobora kuba yagenda urakoze cyane nanjye nkakubaza ngo EU 23 kimaze kuba icyama ku buryo kizaya bazajya bicara bakagitekerereza ibyo bishakiye wumva yuko u Rwanda ruzicara rugatekerereza EU 23 ibyo barakora none se EU 23 n'abanyarwanda arega ntabwo ari u Rwanda gusa wibuke ko none se kuki ubyivanga nimba u Rwanda ruvuga ngo oya ari we uha ushinzwe guhuza impande zose reka nkubaze iki kintu nimba igihugu ari cy'abakongo nimba ikibazo ari cy'abakongomani ubwabo ubundi u Rwanda rujya kubyivanga mu rutu buretse manze nkubaze oya buretse manze nkubaze ndikumanze nakora iki kintu nibi kibazo ari abakongomani ubwabo ikibazo ari abakongomani ubwabo EU 23 na leta ya Kinshasa umva iki kintu leta ya Kinshasa ntago ivuze ngo abo dufitanye ikibazo nabo reka tubahamagare dusasa inzo bibazo tumaze tugirute tubikemure ugiye guhamagara u Rwanda ngo nimuze tuganire ku kibazo cya EU 23 mu buhe buryo muzihe nzira Bertrand Bisimwa ari hariya nk'umukongomani Makenga ari hara nk'umukongomani nanga ari hara nk'umukongomani urajya guhamagara abanyarwanda ngo mujye mu biganiro by'ukuntu muri ga ku bibazo bya M23 na Munagandi ariko ikintu ugomba kwibuka ku rundi ruhande iki ndagira ngo nkwibutse ko RDC ishyira mu majwi u Rwanda ko ruba inyuma ya EU 23 ahubwo iki kintu gishobora kubikonfirima neza ko noneho babari impamvu rero ibi bintu impamvu y'aka gahenge kariho ndagira ngo naho ngende bihuza ibintu byumvikane neza wibuke ko EU 23 iyo babakubise hari ibihugu bibiri bahungiramo harimo igihugu cya Uganda bagahungira no mu gihugu cy'u Rwanda ibyo EU 23 yarwana byose sinamako uko yaba iri kurwana iri gukukuza hano
uko barwana umuhenerezo bagira bate nubwo batsinda pe ariko papa baba bafite intego zigera muri ebyiri ubundi iyo ugiye kurwana uzi ko ushobora gutsinda cyangwa ugatsindwa uko byabakoze n'abati dutsinzwe uko byabakoze ni tutajya tutirukankira mu Rwanda turajya turahungira he muri Uganda rero nk'igihugu bateganya kuba bahungiramo biramutse bibabirindukanye ntabwo bashobora gusuzugura ibyo cyasabye cyane ko mbibona none se rekanze nkubaze ibyo byo kwangwa kubyivangamo uretse se n'amakosa ubu tuvugana umuturanyi wawe uretse nsobanura iki kintu kiveho nutanyurirwa hangaho ubwo abakunzi bacu bakwisubiriza ubu tuvugana sinemako waruzi yuko nk'umuturanyi cyangwa se nk'abaturanyi bawe uramutse uhora urwana n'umugore wawe muhora muri mu gipfunsi bombori mukahahana imese baba bataryama badasinzira bitewe n'ako kavuka aragaterwa nawe uzi ko abaturanyi bafite uburenganzira bwo gufatira ibyemezo yes bagufatira ibyemezo ni hano bavuga bati tugiye kuguca ibidomoro bitatu by'umusururu abakesha satatu ya fanta ukabigura bakavuga bati nitwongera kumva warwanye tuzagira gutya none se urambwira ngo niba u Rwanda ari umuturanyi kandi M23 ikaba yifuza wenda ko habaho kiva amajyaruguru iyo kiva amajyaruguru ibayeho izaba igiye gutura ubwo yabinaturana n'u Rwanda nimbibi nimbibi kumbibi kubera iki bakanze ibyo Rwanda rusabye niba turi no kwanzura kuri ingingo kubyire ko kano gahenge nta kazubahirizwa naka na gatoya ibyo rwose n'ushaka kubireke oya ibyo uvuga nibyo kuko n'ubundi ni letere bamaze kuyandika ntabwo bihakanye ngewe ntabwo uburyo M23 rwego nyiziho ifite abagabo baremereye ntago ari icyama cyo gutekererizwa n'ikindi gihugu ngo tubatekerereje ngo mukore ibi mukore ibi mukore ibi kubera iki nimba bari bakeneye ngo bajye muri ISSRF bakagombye kubatumaho none bo bwabo baragiye nk'ibihugu baravuga ngo twanzuye gutya muranzura gutyo nk'abandi sasa rero ikintu ugomba kumenya ibyo vuga ngo ntabwo abatekerereza buriya ibi bihu uyu mutwe kuhaguruka ngo ugiye kurwana ndagira ngo manze nkubwire ko uyu mutwe ntabwo ari wo urwana wonyine ufashwa nabande uko byabakose hari abafite imbaraga bawufasha urabazi se ntabwo ndabazi se umva wandi kuko ubwo nimvuga ngo ndabazi urenda guhita umaza ngo bavuge none niba utabazi urabyihorere ntabahari umva manze nkubwire sina amakosa oya wituye babyo menye ko hari abafite imbaraga bawufasha urabazi se urabazi se mba nakubwira ko mbaza ariko wambwira ngo bavuge none nyine rero ntabwo abakunzi bacu bakeneye kwamenya niba bahari reka ndakubwire banza umenye ko ikintu cya mbere ugomba kumenya ntabwo uyu mutwe wahaguruka ngo ujye kuri buriya butaka yonyine uri wonyine kuriya gusa ngo uzarwane ngo usunike njye ndi kukubaza nyine nimba uzi ko bahari ukabuzi ko bahari babwira abakunzi ba Ejeno ushobora ati hari abantu runaka reka mbababwire ababafasha abafasha uwo mutwe wa M23 nababafasha nababaha intwaro nababaha ibindi bikorwa byifashishwa nyine n'ubundi kuri tere harimo ahora tubindikiranyije ibyo barya ariko ntabwo mbazi simbazi ntabwo ndamenya ariko barahari ahora tubindikiranyije abaha intwaro se ari isoko umva ajya kuziguraho none utekereza ko intwaro hari uruganda uzi M23 ifite rucura intwaro hari muri kiva amajyaruguru uzi ibifaru bingahe batse FARDC ibifaru none se niba bayaka ibifaru ibyo bifaru utekereza ko bitakenera amakompara yo kubirashisha none se buri munsi ntibasheringa ibyo bifaru se bakabyaka byonyine buretse none buri munsi ntibasheringa ntibabirashisha ntabwo ashyira se ngo tubyira aho bakura ayo masasu rero ibyo rero muri ibyo bihugu bibatera inkunga ibihezi birahari sinema bikaze ubwo uri kugira ro reka nkubwize ukuri ndakubwiye nti ibintu bihugu bikaze ndetse ibihugu nk'umuntu w'umunyamakuru ukwiriye gushyira ibintu hanze reka mbishyire hanze mu bwenge abantu barabyumva ibihugu birakomeye bifite ubushobozi bwo kuba byakora imbunda urumva kuko
imbunda zibazana basagutse babuze naho bazishira ndetse bakanateza bakavuga bati nigende irwane nibigenda neza burari nigeze intwaro ntabwo mu vetu rifite ibyo yakwishura ziriya ntwaro avuga ati nibigenda neza muzabyishura uzabyishura se ntabwo ari gucukura ibirombe n'umwubwo buryo bwose nyine bagenda babyishura ngo bazabura ibyo bishura bari mu birombe ngo bazabura ibyo bishura abari byo none se ibinombe ibinombe ubuko ari kurwana bari gucukura ayinya ntabwo ari gucukura none waruri murambwira uti bivuga ubu ndamutse nkwaje bari gucukura wahavuga njewe rya mu rubero yuko kariyeri idafunguye kariyeri none ifunguwe nande ye ifunguwe hayobowe nande musobanure nyine cyane makuru ujye uvuga ibintu nyiragaze nkubwire uretse manze nkubwire ngo ujye uvuga ibintu eh ureke kongeraho ibyawe udafitiye fakti ngenda tuba turi kumwe gatanu kuri kagenda yego M23 yose yasohoye itangazo ivuga ko ngo ihagaritse gucukura ibinyangara hara ntiyarisohoye naho wanarisomye naje ndi kubivuga yuko bari gucukura ntabwo M23 ari gucukura ibirombe ibi bintu babyumve ariko nisoresha ababicukura gusa ushatse tujye tuvuga ibintu kandi yarabifunze kandi ko nta muntu wemere kubicukura tubyihore twikomereze nuko nyine nubwo se ubwo umuntu uri rubaya uri kukumva uramufutse uvuze ngo byaravuze rekaze nkubaze umuntu uri muri rubaya rekaze nkubaze nk'umuntu uri muri rubaya sinaharuza rubaya gusa n'ahandi henshi hajya haba ibi amabuye y'agaciro ukaramu kuvuze ngo barabifunze ariyo ubwo ntiyagufata nk'umuntu ahubwo udafite n'amakuru ngese ko mba ngendera ku byo mba mbona ntujye ugendera ku byo yaba ari kunshinja kutagira amakuru ntujye ugendera ku byo bakubwiye ahubwo ujye ugendera ku byo wiboneye icyo mbwira abadukurikiye reka tuteye gutinda kuri iyo ngingo icyo mbwira abadukurikiye niki nuko uko byaba kose si n'amakosa M23 nubwo yabyanze ntabwo biro yabihakanye ko iyo CSRF itari buyijemo ariko icyo ndimo ndavuga nuko M23 yakaba yemera kagahenge ahubwo kakaba nk'agatego iteze uruhande rwa FARDC ndetse narwo rwashyize iyi CSRF tukareba ngo biri buze kugenda bite naje nkavuga ngo ndi kwanzura M23 yakoze neza kwamagana CSRF kuko ntabwo ari icyama cyo gutekerezwa n'abandi bantu ngo bajye biyicarira batekererezwe ibintu barakora kuko nabo ni abantu b'abagabo nuko byanzuye mwene muzehe ubwo rero ikindi ubwo si n'amakosa ibindi turaza kubitegereza turebe drone city iki buri pura butanga inkuru yes fighter turasimbukira ahangaha aho muri bice bya za Bukavu rwose ahangaha muri city kivu naho bazarendo bamaze kuvuga yuko rwose ngo gisegeti bamaze kubona yuko yabahaye intwaro ari ukugira ngo bangirize igihugu cyabo bakaba bavuga ati izi ntwaro twahawe ngo turi kurwanira igihugu cyacu ahubwo nizo zakizengereje ndetse zikaba zaragishyize mu kaga uyu muzarendo we rero aravuga ati ngewe ibintu mbona ibintu ngendeye ku byo mbona ndabona yuko igihugu cyacu kidashobora kuba cyagera aho kigera kikiyobowe n'uwo bita Felix Antoine Tshisekedi hari umutarama hano unyandikiye kuri bwa burwayi bwa Tshisekedi ngo ni agatwiko ati afite ibyo ahugiyemo ati kandi mwitegure ko hari ibyo azagarukana byanashoboka ubwo rero muzarendo fayita uri no gushaka iryo jwi rye kugira ngo turugeze no ku bakunzi bacu uyu muzarendo akaba avuga ati mbunda baduhaye rwose ngo turi kurwanira igihugu nizo zigejeje igihugu cyacu muri ibi bibazo ati rero rwose mwakagombye kuba twakagombye kumenya ubwenge tukamenya yuko uwo bita Antoine Felix Tshisekedi Tshilombo mwana wa Mulumba ariwe waduteje ibi byose dore yuko ngo bitakagombye kuba iyo ataduhereza izi ntwaro ngo tuzinyanyagize mu baturage ubona zanase perezida nana zase uyu imbwa ni perezida basi mere wangu ubona zanase perezida nana zase uyu imbwa ni perezida uyu Ana presida ole, ole ni etiquette wa ole papa we tuji kaka ole. Ole ni etiquette arkitia pa, ona vile kiri tu danganya. Bazalendo. Shitu kakitiria favere huku na mabunduki tukasimama bwima pana kufote mangini. Vote, kumbi sina si bazalendo. Tuko pamoja, tuko na jiunga juu ya kuharibisha nchi yetu. Sunaona sasa. Turikitiria favere huku na mabunduki tunasimama mabiro de vote. Vote fachi. Mukuzana kitaleta usalamu. Bo, apa mama banasema to CSLF banaongozana.
Sasa mero wangu mnijibu kwa juma njoo mnaishi kule konani konoro Kivu kule kwa muko. Hivi katre territoire iko yenye kukamatiwa mikono ya M23. Batena na batosha amo na batabaweka wapi na batawatia mguvernema wala batawapatia nini. Kile kitabatuliza ni barebele. Kile kitabatuliza ni kinini mama yangu. Matata ingari matata. Angalia mimi mzalendo shona na shotama na kabunduki kangu pale. Mio niko najikwense mumai mkwena na chimba tuoro pole pole pole. Barisha fungoro. Lakini unatuchimba pale, nitaenda kutuuzisha busiku. Unaona usalama pale? Bora hii atafanya mimi ndio mwana kabunduki. Hapa niko najimbia sana niko na kabunduki. Lakini mimi niko nafichama mkuchimba oro. Uniambi sasa raia atafanya aende si ni mateso? Imbwa ule imbwa. Ngobishe. Ati imbwa. Wose muzarendo. Mm. Ari kuvuga ngo uyu gisegeti ngo mu matora twagiye ngo duhagarara ku biro by'itora kugira ngo bamutore bari no kumwibira amajwi ngo tuzi yuko hari icyo azadufasha ngaratubwira ngo dufate intwaro ngo nibura turwanirire igihugu ngo kugira ngo ture yuko igihugu cyacu cyagaruka ku muronko atariko dusanze yaratubeshyaga aratubeshyaga atahubwe n'umujura rukokoma. Ati dore nk'ubu njye ndo muzarendo mfite imbunda ngariko ndi kujya kwicimbira ndi kujya kwihigira tu oro na mambo y'agaciro nijoro mabuye yanjye nicukuriye nkayagurisha nihishe ngo mbese umutekano uri hehe ngo urabona ngo ama territoire agera kurane M23 yamaze kuyafata atese ko muvuga ngo M23 bazayisubiza inyuma bazabasubiza inyuma babashyire hehe unuvu muzarendo urya bagenda sese ngo rafaye ngawa ko muvuga ngo M23 ngo mushobora kuzabasubiza baturutse mu territoire ane bafashe muzabasubiza mubashyire hehe none se nimba mutazana basubizayo muzabashyira muri FARDC bikunde rufi iki kintu ati ibi bintu rero ntabwo bishoboka ato bita Antoine Félix Tshisekedi amututse nko amututse mu zina rya ryatunguririndurugo urumva abati nuwa nta kigenda. Ati njyewe nk'umuntu w'umuzarendo nanzuye yuko uyu muvandimwe rwose ari waduteje ibibazo. Urumva fayi? Ati uyu mugabo bita Antoine Félix Tshisekedi ni waduteje ibi ngibi byose. We wahaye abaturage intwaro akagenda ashyira propaganda mu baturage yuko aba M23 atari abakongomani ari abanyarwanda. Agenda avuga yuko abantu atabemera ku butaka bwa Kongo kugeza igihe bafatiye intwaro bakaba barwanye imirwano ikabigeze kuri uru rwego. Ati rero njyewe ukuntu mbyanzuye nk'umuzarendo mbyanzuye yuko mvuga rwose ko nyirabayazana ari perezida w'igihugu cya Kongo. Fight uyu muntu ntabwo amuhereza ukuri kwe. Uyu muntu rwose abivuza ukuri ni mugenzi wa babandi n'ubundi bajya bagira gutya ukabona ba joininze M23 tukaza tuvuga tuti abajuzarendo ba joininze M23 urumva ko nawe hari byo amaze gusobanukirwa muri uru rugamba hari byo amaze gusobanukirwa sina makosa dushishikarize n'abandi bazarendo nabo guhumuka amaso bakagira ibyo basobanukirwa. Leta Zunze Ubumwe za Amerika zashimiye mu by'ukuri igihugu cy'u Rwanda ndetse na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Ni Leta Zunze Ubumwe za Amerika zashimye u Rwanda na Kongo Kinshasa byemeye gukomeza ibiganiro bigamije guhosha umwuka mubi hagati y'ibi bihugu bifitanye watangiye mu mwaka wa 2022 nk'uko biri iri shimwe ryatanzwe n'umuvugizi w'ibiro bya Amerika bishinzwe ububanyi n'amahanga Matthew Miller niwe watanze iri shimwe aho yakurikiranye ibiganiro byahuje intumwa z'u Rwanda ndetse n'iza Repubulika ya Demokarasi ya Kongo i Rwanda mu gihugu cya Angola tariki 30 z'ukwezi kwa 2024. Mu byemeranyijweho mu mpande zombi hemejwe ko M23 n'ingabo za RDC
zihagarika imirwano ku guhera tariki enye z'ukwezi kwa munani kandi ko ibi bigomba kuzagenzurwa n'urwego rw'uburi n'urwego ruhuriweho n'ibi bihugu byose muri inzego z'ubutasi bizagenzurwa n'ubutasi bw'ibihugu byombi ubutasi bw'u Rwanda ndetse n'ubwa Kongo nibyo bizagenzura niba ibi bintu byaragezweho urumva sina makosa nakubwiye bazagenzura neza barebe ko iyi SSRF yubahirijwe reka tuze tuzareba inyo mpamvu n'abantimbaye M23 yicececeke ntisorere ratangazo noneho tukazabona ubwo FARDC bivamo ariyo barimo bararwana noneho ubutasi bwawo kareba ico buri buze gutanga ni ubutasi bw'u Rwanda niki buri buze gutanga ngo icyemezo cyo guhagarika intambara kizatangira kubahirizwa ubwo agahenge kukwezi gasabwa na Amerika kazaba karangiye mu ijoro ryo ku itariki eshatu ubwo nejo hazaza nibwo mu byukuri bazahita batangira kubyubahiriza u Rwanda na RDC na Angola byemeranije ko ibiganiro bya Rwanda bizakomeza muri uku kwezi kwa munani uyu mwaka bemeranya kandi ko ibiganiro byabanye Kongo bibera i Nairobi nabyo bikwiriye gukomeza kugira ngo hashakwe igisubizo kirambye cy'intambara zibera mu burasirazuba bw'iki gihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Matthew yashimiye leta ya Rwanda na Perezida Joe Lourenco by'umwihariko kubw'umusanzu yatanze nk'umuhuza kugira ngo iyi myanzuro igerweho kubwo kwemera gukomeza ibiganiro ngo bikemure aya makimbirane yanatangaje ko Amerika yiteguye gushyigikira ihagarikwa ry'imirwano no kugenzura uko bizakorwa ibinyujije mu rwego ruhuriwemo ruyobowe na Angola nuko nguko byagenze Amerika neza biri kubikurikirana sinema Amerika ibi bintu wabonye ko nayo igiye kuzaba ibyicayemo iby'Uburusiya na Ukraine byarayinaniye igiye kuza kwivanga mu bya M23 na FARDC ariko uzi kwivanga mu bintu by'abantu munganya imbaraga arigira yakiki bishafa abantu na Ukraine byarayinaniye uri y'Uburusiya na Amerika birajya kunganya kime bose ibintu wababwira ngo intwaro ngo urabafatira ibihano nanini Dore bakareba M23 itsina ngufi akaba birwa ari kogeraho uburimiro. Wiki. Afrika we waragowe. Warababaye Afrika warababaye. Shadugri Afrika yaragowe. Ukureba ibintu biri kubera nkariya muri Ukraine n'Uburusiya ukumva. Ukareba ibintu biri kubera hariya muri Israel na Palestina ukumva. Ukareba ibintu biri kuhabera. Ntago hakagombye kwifuza Amerika. Ariko ntakiri kubivugaho barakora ibyo bishakiye hariya ariko muri Afrika abantu baragira gutya ngo bibere mu tuntu twabo urumva ikabyivangamo kwishakira ubwige harya no ubwigenge no kwishira bakizana abari kwishira bakizana abashaka kubitambika bari kuza kubitambika kandi nyamara turebye yose ugira ngo urwego izera ntambara ziri buraye ruriho nirwo hano muri Afrika biriho usanga hano ibyo bagize byacitse ibyo aho bakabigira nk'ibintu byoroshye urumva cyo mbakundira abazungu rwose mukunda kwivanga ariko Afrika nyine nibyende bikurura kurura akagombye nawo kugira gutya bakigoboto yes turabashimiye cyane rero abantu mwabanye natwe ndabona amasaha rwose yamaze
kugenda reka dushimire cyane abantu mwabanye natwe kuva dutangiye kugeza dusoje muraba gaciro cyane turabakunda cyane andi makuru rero turi buze kubagezaho ni mu masaha nyuma ya saa sita turi buze tuzanye nyamugigima kuri iyo mirwano irimo irabera muri za rucuro ndetse n'andi makuru ari buze kuba agezweho hirya no hino ku isi wakoze cyane sira makosa wakoze cyane fighter san san ciao